reka mbasuhuze kandi mbashimire kuba mwitabiriye iki kiganiro, tukaba turi tariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 2024 nk'uko bisanzwe ni jye Rugaba Patrick ugiye kuyobora iki kiganiro, nkaba mbashimiye kuba mwitabiriye iki kiganiro kandi mbasaba ko mwabwira na bagenzi bacu bandi kugira ngo baze tuganire nk'uko bisanzwe. Uyu munsi rero nifuje ko dutangira ibiganiro bizajya byibanda cyane ku bibazo by'abaturage, ibibazo byacu nk'abaturage basanzwe abanyarwanda. Nibyo koko dusanzwe tuganira ibiganiro bitandukanye ku bibazo by'abaturage, ubuzima bw'igihugu butandukanye, ariko noneho nifuza ko tuzajya tugira n'igihe bidahagaritse izindi gahunda cyangwa ibindi biganiro, tukaganira kuri ibi biganiro nise ngo bamerewe bate, ibiganiro bireba mu by'ukuri ubuzima umunyarwanda, umuturage usanzwe mu gihugu cyacu abayemo, ibibazo ahura nabyo, kuko burya iteka ntushobora kubona ibisubizo utazi n'ikibazo ufite. Simvuga ko abanyarwanda batazi ibibazo bafite, barabizi, ariko kumenya ko ufite ikibazo ni kimwe, kumenya iki kigutera cyangwa ukigutera ni ikindi, bigufasha no kumenya uko wagisohokamo. Mbivuze kubera ko kenshi hari igihe abantu usanga bafite ibibazo, ariko ugasanga wavugana nabo ukumva wenda ntibasobanukiwe neza inkomoko y'ibibazo byabo n'ubibatera uwo ari we, n'ikibatera ibyo bibazo icyo ari cyo, kubera ko kenshi ubatera ibyo bibazo uba ari umuzi w'ibyo bibazo, aba akora ibishoboka byose kugira ngo ahume abantu amaso, abereke ko ari ibibazo bisanzwe, ari ibibazo biba n'ahandi hantu hose hirya no hino ku isi. Muzabyumva kenshi iyo tuvuze ibibazo biri mu gihugu, abantu bashyigikiye ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi na Perezida Kagame baza bavuga ko ari ibisanzwe, ko n'ahandi ku isi bibaho, ndetse biranarenga. Ngira ngo mubize kumva Perezida Kagame ubwo avuga ati ibintu muvuga by'uko hano dusenyera abantu, mu by'ukuri ntago tubikora neza, ahubwo ahandi ho barabafata bakabayorana inzu, bagasenya inzu n'abarimo n'ibirimo byose, bakazana za caterpillar zikagenda zikajya kumena. Ibyo byose rero ni ibintu biba bikwereka ko ni uburyo ki ubutegetsi cyangwa sisiteme dufite mu gihugu cyacu icakaje abaturage, idashaka ko bamenya mu by'ukuri inkomoko z'ibibazo bafite, idashaka ko mu by'ukuri bamenya umuzi w'ibibazo bafite. Ibyo rero byose tuzajya tubiganiraho, tureba ibibazo abaturage bafite. Nibiba byiza abantu bari mu Rwanda bazajya nabo baza nk'uko bajya baza rimwe na rimwe, nshimire n'umwe muri bo ndamubona ahangaha mu kiganiro, nabo batubwira ibibazo bafite, tubiganireho, turusheho no kubishakira ibisubizo hamwe, bitume n'abanyepolitike bacu, amashyaka atandukanye, abanyepolitike batandukanye, abaaktiviste babumva bashaka guharanira ko abanyarwanda barushaho kubaho neza, ko ibibazo by'abanyarwanda byashakirwa ibisubizo, nabo wenda hari ibitekerezo bazajya bakuramo byabafasha gushaka ibisubizo by'ibibazo byugarije abanyarwanda muri rusange. Kuri uyu mugoroba rero turaza kuganira ku bibazo bitandukanye, harimo ibibazo byo gutwara abantu. Ngira ngo mwarabyumvishe uburyo ki bavuze ko bavanyeho cyangwa bagiye kuvanaho uburyo bari basanzwe leta yarashyizeho bwo kunganira abaturage mu ngendo, ko ibiciro by'ingendo bigiye kuzamuka cyane. Hari ibibazo by'abazunguzayi, ngira ngo hano ejo mwahoze mubibona tubivuga uburyo ki mu mujyi wa Kigali abantu bazunguza cyangwa abantu bashaka ubuzima, bacuruzi baciriritse bakomeje guhohoterwa, nubwo ejo bakoze igikorwa cy'ubutwari bakagerageza nabo kwirwanaho no kwerekana ko batishimiye ibyo bintu. Ni ibintu byiza cyane byo gushyigikirwa, ndetse turaza kureba ku kibazo cy'ubwicanyi buri hirya no hino mu gihugu, bwo usanga rimwe na rimwe butanavugwa, ugasanga ibinyamakuru, itangazamakuru ryo mu gihugu ntabwo rivuga kuri icyo kibazo cy'ubwicanyi buri mu gihugu, n'ibindi byinshi bitandukanye. Mwumvishe ibibazo by'abacuruzi basanzwe bavana umuceri muri Tanzania, uburyo ki wafatiriwe. Ibyo byose ni ibibazo bigera ku baturage, kuko iyo uhombeje uriya mucuruzi, burya biramanuka bikagera ku muturage wo hasi, umwe wagombaga kugura wa muceri, wa muturage wagombaga kujya ku isoko, niwe uzakaza kwishyura ibyo bintu byose n'ubundi. Ibi byose rero ni ibibazo byugarije abaturage mu gihugu cyacu, ni ibibazo byugarije abanyarwanda. Aha cyane tuzajya twibanda mu gihugu imbere, nubwo tutazabura kujya tuvuga no hanze y'igihugu, kuko naho hari abanyarwanda, abari mu makamba atandukanye, abari mu bihugu bitandukanye, nabo bagiye bafite ibibazo bitandukanye byabo, cyane cyane ibiterwa n'igihugu cyacu. Ibyo ngibyo tuzajya twibandaho, kuko ari byo wenda tuba dushoboye no kuba twagerageza gushakira ibisubizo, haba uyu munsi ndetse n'ahazaza. Ibi byose ni ibintu turaza kugenda tuganiraho. Ngira ngo rero nk'uko nari maze kubivuga haruguru, mwumvishe ikibazo cy'uko gutwara abantu byahindutse. Ikibazo cya taransiporo mu gihugu ni ikibazo kimaze igihe kinini cyane,
niba ntibeshya, na mbere wenda bifite uko byari bisanzwe bimeze, ariko cyarushijeho gukomera nko mu mujyi wa Kigali mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu, niba ntibeshye, igihe bacaga amatagisi matoya, bagaca amatagisi matoya bakabuza abantu gutwara abagenzi mu matagisi matoya. Byari ibintu byafashaga abantu mu buryo butandukanye, usibye no koroshya ingendo ku bantu, ariko byanafashaga imiryango myinshi itandukanye. Iyo miryango rero yatungwaga n'ubwo bucuruzi bwo gutwara abantu bakoresheje amatagisi matoya. Abo bantu benshi barahombejwe, ngira ngo hari n'umuntu wigeze aza hano abiduhamo ubuhamya, ariko nanjye nzi ko byabaye icyo gihe, abantu bandikira minisitiri w'intebe bamutakira, hanaba n'ikintu kijya gusa nk'imyigaragambyo, ariko abantu bamwe bari babiri imbere cyangwa bagerageje kuzamura iryo jwi kugira ngo akarengane k'abataximen kumvikane mu Rwanda. Barafunzwe, abandi barahunga, abandi bagirirwa nabi mu buryo butandukanye. Kuva icyo gihe rero gutwara abantu mu mujyi wa Kigali byabaye nk'aho bigiye mu maboko y'abantu bake cyane. Niba ntibeshya ndumva hari nka agence eshatu zatsindiye cyangwa zahawe, kuko iratemewe nayo bavuga ngo gutsindira isoko ntabwo nyemera, kubera ko mu by'ukuri gutsinda ni igihe habaye competition cyangwa se habaye ikintu kimeze nk'irushanwa cyangwa ihiganwa. Igihe rero ibyo ngibyo bitabaye, hakabaho ikintu cyo kuza ugafata umuntu kubera ko muhuriye mu ishyaka rimwe, kubera ko ari umuntu wo muri sisiteme itegeka mu gatsiko nk'uko bikunze kuvugwa, cyangwa umuntu muziranye w'inshuti mwene wanyu, ukamuhereza ibintu rimwe na rimwe nta competition yabaye cyangwa nta guhiganwa kwabaye, ntabwo ibyo ngibyo nyine byita gutsindira isoko. Hari abantu rero bahawe ayo masoko yo gutwara abantu, bitera ibibazo bitandukanye, aho wasangaga bavuga ngo uyu muhanda uyu n'uyu hagomba kujyamo ajansi izi n'izi, undi muntu yajyamo bakamuca amafaranga y'amande menshi cyane. Ukibaza ukuntu umuhanda uhinduka uw'umuntu umwe cyangwa uw'ajansi imwe. Ni ibintu nyine mu by'ukuri tubona mu miyoborere y'igihugu cyacu biba bigayitse, ariko nuko nguko nyine bimeze. Ibyo bibazo byakomeje kubaho, abantu kenshi baravuga ko hari ibyo bibazo, abantu gukererwa ku mayira, abantu n'ibintu byinshi byaravuzwe cyane, uburyo ki transport yagumye gupfapfana mu mujyi wa Kigali, kugeza ubwo nyine haje kuza ibyo ngibyo kuvuga ngo leta ifite uko izajya yishyura pourcentage. Ndumva hari ari 30 ku ijana, hagati ya 30 na 40, sindi kubyibuka neza imibare, ariko biri mwaho ngo hagati, yo kunganira abagenzi. Ubu rero noneho batangaje ko babikuyeho, ibiciro bikaba byarazamutse kurushaho. Ariko iyo urebye nanone ukareba icyo kibazo cy'ibiciro n'uko kizamuka, usanga nyine zimwe mu mpamvu zibitera cyane harimo icyo kintu cy'uko usanga mu gihugu cyacu harimo icyo kintu kimeze nka, sinzi ukuntu umuntu acyita mu kinyarwanda, ariko ni monopole, cyangwa gufata ibintu ukabiha abantu bamwe, bakaba aribo babigenga, bakaba aribo babigena, bakabiha icyerekezo uko bashaka. Ibyo bintu byose rero ni ibintu bikomerera abaturage, kubera ko iteka iyo ibiciro bizamutse cyane cyane ku ngendo, hari abacuruzi baba baza kurangura mu mujyi wa Kigali, hari abantu baza bakora imirimo itandukanye, biragenda bigahindura n'ubundi buzima busanzwe bw'abaturage, cyane cyane ku biciro ku isoko, kuko murabizi ko mu Rwanda nyine ku masoko ibiciro bimaze igihe byarazamutse. Ariko iyo ibiciro nk'ibyo ngibyo by'ingendo bizamutse, birushaho kongera kuzamura ibiciro, noneho bikanatera kwibaza rero, iyo ubonye hari ibibazo nk'ibyo ngibyo, noneho leta igakora n'ibintu nka biriya bari gukorera bari abantu baranguraga umuceri muri Tanzania, ukabwira abantu kubera ibibazo wenda bya politiki ufitanye n'igihugu, ukabwira abantu ko umuceri bazanye ngo utagomba gucuruzwa, kubera ko ngo harimo umuceri wavunaguritse. Ntabwo ari umuceri wanduye, ntabwo ari umuceri uvuga ko ushobora guteza ikibazo ku buzima bw'abanyarwanda, ntabwo ari umuceri ushobora uvuga ko ufite ukuntu wakwica abantu cyangwa wababangamira ku buzima, ngo kubera ko harimo wamenaguritse. Bisanzwe bikorwa, juste ni ikibazo cya sinzi ijambo ryiza umuntu yakoresha mu kinyarwanda, ariko ni ikibazo cya karite, kuvuga ngo ugiye kugurisha ikintu, wenda hari icyiza cyane, hari n'ikitari cyiza kuri urwo rwego. Bitandukanye no kuvuga ko ikintu cyanduye cyangwa gishobora kuba cyakwica ubuzima bw'abantu. Gufata rero abanyarwanda ukababwira ngo kubera ko ngo umuceri ngo wavunaguritse ntago muzawurya, ugafata amakamyo y'abacuruzi bakayaparika, uyu munsi bakaba bari kwishyura amadolari 200 ku munsi ya ba nyir'imodoka zo bakodesheje z'abatanzaniya. Mu by'ukuri ni ikintu nyine wibaza ukibaza, se iyi leta itekereza ko abaturage basanzwe bafite ibibazo by'ibiciro ku isoko? Ese aba bategetsi bafatiye imyanzuro mu by'ukuri bahangayikishijwe n'ubuzima bw'abaturage? Ari nacyo nahereyeho mvuga ko hari icyo kibazo cy'uko rimwe na rimwe abantu mu gihugu cyacu
bavuga ko bafite ibibazo, bavuga ko bakennye, bavuga ko bashonje, ariko bakaba batumva neza inkomoko ah, y'ibyo bibazo bafite. Kuko uyu munsi ntabwo ushobora kumbwira ngo niba uri kujya kugura umuceri ku isoko ugasanga wuriye, ntabwo ari uko ku isi hose ibiciro bizamuka, hari ababeshya ngo covid, bakabeshya n'ibindi bitandukanye, ngo intambara muri Ukraine n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ntabwo ari cyo kibazo. Ikibazo ni ubutegetsi bubi kubera inyungu za politiki, kubera ibibazo bya politiki cyangwa bya diplomasi bitari kugenda neza na gihugu cya Tanzania, ugahita uza kubwira abanyarwanda baranguye muri icyo gihugu ko ibyo baharanguye bigomba guhomba, usa nk'uhimana n'icyo gihugu ariko ukibagirwa kuri guhimana abanyagihugu bawe. Ngira ngo abanyarwanda barabizi, nk'igihe hari ibibazo hagati y'u Rwanda na Uganda, ibicuruzwa byavaga muri Uganda byaba byarahindutse nka fraude mu gihugu, abantu birirwa bahiga mu mabutike n'amaduka ibicuruzwa bikomoka muri Uganda bakavuga ko ari fraude. Byarabaye nk'uko dufata urumogi, usibye ko urumogi numvise barwemeye ngo bashyizeho hari n'uruganda rutangiye gutunganya urumogi. Icyo kintu rero ni ikintu wibaza kikagushobera. Icyo kibazo cy'abacuruzi bavanaga umuceri muri Tanzania ni ikibazo nacyo cyaje kiyongera mu bindi bibazo kandi gitewe n'ubutegetsi, kandi byose bikaza bikagera ku muturage wo hasi. Bari abacuruzi bo barababaje n'ibyo, ariko rimwe na rimwe nabo bagomba kwikubita agashyi, kuko leta ni abacuruzi benshi yagiye ihombya, ni abacuruzi benshi yagiye isenyera, ni abacuruzi benshi yagiye ikorera ibintu nka biriya byo kubasubiza hasi. Ariko mu mico yacu ya kinyarwanda, niba ari imico ya vuba cyangwa ari iya kera, niba ari ibyo twigishijwe simbizi, ubu ngubu n'ubu butegetsi mbona aribwo bukora amahano. Ikintu cyo kugira ngo uzamenye ko ikibazo gihari ari uko kikugezeho, mu gihe cyari kiri kuri mugenzi wawe warireberaga ukabifata nk'ibintu bisanzwe, ni umuco mubi ukwiye gucika. Bari abacuruzi bose baza abacuruzi bagenzi babo, umwe, babiri, batatu, bane, batanu, ntabwo ndirirwa mvuga amazina, n'abarenga bagiye bagahombywa na buriya butegetsi, bagasenyerwa ibikorwa byabo, bakagira gute. Ariko ugasanga umuntu aracyari mu butegetsi, aracyabusingiza, aracyabuyoboka, aracyabuha imisanzu, nkaho nta kibazo gihari, akarindira igihe ibintu bizagomba kumugereraho. Ibyo byose ni ibintu abanyarwanda bagomba gutekereza. Mugombye gutekereza, cyangwa tugombye gutekereza ku ngaruka z'ubuyobozi bubi kabone n'ubwo zaba zitaratugeraho mu buryo bw'ako kanya nk'abantu ku giti cyacu. Ntiturindire ngo bizarinde kubanza kutugeraho kugira ngo tujye twabireba, tujye twabitekereza. Ibyo byose ni ibintu abantu bagomba gutekereza no kuzirikana hakiri kare. Si ibyo gusa, ku bijyanye n'imibereho n'ibiciro, hari n'ikibazo cy'abazunguzayi gikomeje kuba ikibazo. Ngira ngo ejo abantu babonye za videwo zitandukanye, videwo yasirikiraga y'abazunguzayi bafashe umudaso bamuvana mu modoka, nyuma y'aho uwo mudaso na bagenzi be bari bamaze gukubita umuzunguzayi. Ibyo byose ni ibintu byo kubangamira abaturage basanzwe, ni ibintu byo kubangamira ubuzima bw'abaturage, gufata abantu bakennye bari kurwana n'imibereho, bari gushaka uko babaho, bari gushaka ko batunga imiryango yabo, aho kugira ngo bafashe, ahubwo leta ikaba iri aho ngaho ibahiga, ibahungeta, ibagirira nabi. Nkaba naboneraho no gushimira bari abazunguzayi ndetse n'abandi banyarwanda babigizemo uruhare. Uko byagenda kose, nta wundi muntu uzerekana agahinda kacu, nta wundi muntu uzavuga akababaro kacu, nta wundi muntu uzadutabara igihe cyose twebwe tutazabanza kwitabara no kwirwanaho mu bushobozi bukeya dufite. Iyo umuntu aje agakubita mugenzi wawe kuriya, akura imodoka akigendera nkaho nta kibaye, agira nko hirya agakubita undi, kuko aba abona ari ibintu bisanzwe. Ariko iyo mubigenje nka kuriya mwabigenje, yajya mu modoka nko kuriya mukamuvanamo, mukavuga ati ntabwo uva aha ngaha umaze kuduhemukira. Nawe yageze hirya agomba kongera gukora nk'ibyo ngibyo, abanza gutekereza, abanza kureba n'ingaruka nabi bishobora kuza kumugeraho. Ikintu cyo kurebera, ukarebera ikintu kibi gikorwa, niyo mpamvu natangije n'indirimbo ya Byumvuhore ivuga ngo ntirugira umwanzi, aho aririmba avuga ko abantu badakwiye kongera kurebera. Ni ikintu kigomba gucika, ni umuco ugomba kurangira mu banyarwanda, tukamenya ikintu cyo gutabara, ikintu cyo gufashanya, ikintu cyo kumenya ko niba mugenzi wawe ari mu kaga, ugombye kumutabara nk'uwitabara, kuko ejo nawe ako kaga kazaba kakuriho. Ibi byose ni ibintu abantu bagomba kwitaho no guhagurukira. Ikindi kibazo kimaze iminsi kivugwa cyane ni ikibazo cy'ubwicanyi. Hari ubwicanyi bumaze iminsi buba mu gihugu, ariko ntibuvugwe, kandi ubwo bwicanyi wabureba, wakurikira amakuru ugasanga ni ubwicanyi buba bwateguwe. Nk'urugero, hari abantu batatu baheruka kwicwa mu karere ka Rubavu, ariko ibinyamakuru byo mu gihugu ntabwo byigeze bibivuga. Polisi yabaye nk'ibivugaho igihe hari abaturage babivuze hano kuri izi mbuga, kuri Twitter, bavuga ko hari abantu bishwe,
nyuma baza kubihindura bavuga ko ngo bishwe n'abuzukuru ba shitani. Abuzukuru ba shitani abatabizi ni abana cyangwa se abasore bagiye bajya mu muhanda cyane cyane muri kariya gace aho zitwa Gisenyi, bitewe n'ubuzima bubi barimo, noneho ugasanga barambura, ugasanga batega abantu barabiba, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko abantu bose twavuganye bari muri kariya gace n'abantu, n'ibyo nagiye mbona abantu bandika, baravuga bati abo bantu ikintu bakora bariba. Ati iyo ugerageje kubarwanya, iyo bakabije baragukubita, ntabwo bica. Noneho ugasanga bafashe abantu batatu bapfuye mu ijoro rimwe, baguye ahantu hamwe. Ibyo bintu babishwe mu buryo bumwe. Tuvuge nk'aho ngaho mu murenge wa Gisenyi, mu murenge wa Rubavu, hapfuye abantu batatu bicwa mu buryo bumwe kandi baguye ahantu hatandukanye. Umugabo n'umukecuru basanze baramuniga, n'umubyeyi bateze nawe bamutera icyuma. Ugasanga ni ibintu byabereye ahantu hamwe mu gace kamwe mu buryo bumwe, ubona mu by'ukuri nk'ibintu biteguye. Ariko leta ntibitangazwe mu binyamakuru, ntibagire gute, bakumva abaturage batangiye kuvuga nko ku mbuga, bakaba aribwo bavuga ngo tugiye gushaka abantu, ngo biri gukorwa n'abuzukuru ba shitani. Ugasanga abantu bashyigikiye ubutegetsi babishyushyemo cyane, bavuga ngo abuzukuru ba shitani, ariko mu by'ukuri hari hashize iminsi 2-3 no muri space ubushize nanabivuzeho, nta muntu n'umwe mu buyobozi uravuga kuri icyo kintu. Ibyo rero biteye impungenge. Mu karere ka Nyabihu naho bavuga ko bagizi ba nabi bishe umuntu kuri uyu mudugudu, bakamuca igitsina. Icyo kintu rero ikibazo gikomeye kirimo ntabwo ari icyo ngicyo, usibye ko nacyo ari ikibazo nyine. Noneho bakavuga ko ibyo bintu bimaze gukorerwa ku bandi bantu, ko uwo muntu abaye uwa gatatu muri ako gace wishwe muri ubwo buryo. Ibyo bintu by'ubwicanyi bugakorerwa abaturage, bugakorwa mu buryo bumwe, uburyo ubona bumeze nk'ubwateguwe, ni ibintu biba biteye kwibaza, kuko ibintu nk'ibyo ngibyo kenshi abantu baba babikora ntabwo ari abantu b'abicanyi basanzwe gutyo gusa. Ntabwo ushobora kumbwira ukuntu abantu bashobora kuza bakica abantu batatu mu ijoro rimwe, bakabica mu buryo bumwe, mu murenge umwe, mu tugari dutandukanye, abantu basanzwe bataziranye, batazize gute. Ni ibintu bigoye cyane kugira ngo uvuge ngo ni abajura, ngo ni abantu bagize gute. Kandi nubwo baba ari abajura, leta niyo igombye ya mbere gucunga umutekano w'abaturage no gusobanura ibintu biba byabaye ku baturage. Ariko ibintu nk'ibyo ugasanga birabaye, birarangiye, bivuzwe kubera ko ku bw'amahirwe hasigaye hariho izi mbuga, abantu wenda baje bakabyandika, bagataginga cyangwa bakamenyesha polisi yagira isoni yaba uri kuvuga ngo bari kubikurikirana. Ariko se ukibaza, mu Rwanda ahantu hari amaradiyo 40, ahantu hari ibinyamakuru bitabarika, ahantu hari za YouTube zitabarika, ni gute ikintu nk'icyo gishobora kuba ntikivugwe? Ni gute ikintu nk'icyo gishobora kuba hagashira iminsi yose kitari cyavugwa? Ibi byose ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye impungenge ndetse bihangayikishije ku buzima bw'Abanyarwanda, biri gukomeza kubera mu gihugu cyacu. Abantu rimwe na rimwe bakabirebera, baba bari mu butegetsi, kuko n'abejo bamwe bumva byatangiye kubageraho nk'ibintu byaba bari kugirwa nabi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, baba n'abandi baturage basanzwe wenda bashobora kuba bagira icyo babikoraho, byaba ibyo tuvuga byo gutabarana igihe ubona mugenzi wawe arengana, byaba ibyo byo kumenyesha amakuru ku bintu bijyanye nk'ibyo ngibyo, kuko kenshi usanga Abanyarwanda hari n'igihe baba bazi n'abo bantu ikintu kiba cyabahitanye n'icyo baba bazize n'ababigizemo uruhare. Ariko kuko wenda rimwe na rimwe abantu baba babigizemo uruhare baba bafite ahantu bahuriye n'ubutegetsi cyangwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo, abantu bakabiceceka ntihagire icyo babivugaho. Ibi byose rero ni ibintu bigomba guhagurukirwa, ni ibintu bigomba kwamaganwa mu by'ukuri. Niyo mpamvu nababwiye nti tuzajya dukora ibiganiro bisa nk'ibi ngibi, byo kureba ibibazo abaturage bafite, byo kureba uburyo ki ibyo bibazo mu by'ukuri abantu bagerageza kubishakira ibisubizo, ariko cyane cyane no kuba ijwi, kuko hari byinshi tudashobora wenda gukora, ariko hari ibyo twashobora, nk'ibyo bintu byose ubutegetsi bukora, bugakora uko bishoboka byose ntibimenyekane, bagapfukirana abantu, bagacikisha abantu. Ni ahacu kugira ngo dukore ibishoboka byose ibyo bintu bishyirwe hanze, abantu bamenye ko hari ikibazo mu gihugu, bityo byo kuba ya ndirimbo ngo ibintu ngo ni amahoro, ngo umutekano, nyamara abantu bari kwicwa n'inzara, abantu bari gukubitirwa mu mihanda, abantu bari guhohoterwa. Ababyeyi mwabonye bari ababyeyi ejo kuri za videwo, ni ababyeyi baba bariho bashaka ubuzima bw'abana babo, bw'imiryango yabo, ariko inzego za leta zikazira aho ngaho zibahohotera. Ndumva rero ntabwo ndaza kwikubira ijambo, ndaza
gusaba abumva bashaka gutanga ibitekerezo kuri izi ngingo ndetse n'izindi zitandukanye zijyanye n'ibibazo biri mu gihugu cyacu, ibibazo bya buri munsi by'ubuzima bw'abaturage, ko baza kuzamuka bagatanga ibitekerezo byabo. Nk'uko bisanzwe murasaba mikoro uwumva ashaka gutanga igitekerezo kugira ngo turusheho gukomeza kuganira. Gevarayi, ndagushimiye cyane, ndabona wazamutse. Gevarayi, wiriwe? Wiriwe neza bro, amakuru yawe? Amakuru ni meza, yawe? Turaho imbeho yashize bana. nuko ndumva hari ari ibintu amahoro. hari ibintu bagarutseho byinshi, ariko byinshi bagarutse uvuga ubwicanyi. Ese ya mirambo 50 bamenye ni bande babishe? Iyihe mirambo wayivuga ko wenda nk'umuntu ubyumvise bwa mbere kugira ngo umenye ibyo ari byo? Hari imirambo mu mazi basanze bakavuga ngo ntago bamenya aho iturutse. Hari ibintu byinshi bidasobanutse rega. Hari ibintu byinshi iriya mirambo bidasobanutse. kugeza ubu ngubu ntabwo bigeze bavuga iyo ariyo. Ikintu kibabaje no kubavuga ngo bakeka ko yari abantu bazize jenoside, bazi imyaka 30 umuntu akavuga ngo imirambo batoraguye mu kiyaga ngo kandi no bavuga ngo ni imodoka yayizanye. Urumva ni ubu bwicanyi bumeze nk'ubu twavugaga buri kuba za Nyabihu na za Rubavu. Nanjye se me n'umuceri muranyemereye? Nta kibazo, niwo mwanya turimo, abantu no kwisanzura bakava ku bibazo baturage. Nabajije, hari abahungu b'inshuti zanjye bari amayesikoti ba Rwahama, ndababaza se uriya kazungu ninde? Barambwira ngo ni mambo ya chama, ngo duceceke. Ubwo kuba tumva igiswahili bavuze ngo ni mambo ya chama no kuvuga iki? Nuvuga ngo n'amabanga. N'amabanga y'ishyaka bw'icyama bamwe RPF, sibyo? Narinzi ko baza kumbwira bati natwe ntago tubizi, uyu mutipe ntago tumuzi, kumbe ni igikonsirimenti. Uriya muhungu arazwi. Kazungu ariko yarakatiwe ejo bundi niba ntibeshye. Yakatiwe nande? Kazungu ariko reka ikintu nshaka kubabwira ni kimwe, nuko ikibazo twe dufite mu Rwanda, nta kuntu juge, muganga, polisi, infirmier, umwarimu, umunyamakuru bose bahurira mu ngando y'igipindi. None se balance ya pouvoir, sinzi ukuntu bavuga balance ya pouvoir mu Kinyarwanda. Ninde uzakosora leta niba bose biga hamwe? Nibyo uvuga nibyo. Umunyamakuru agombye gutangaza amakuru, ari muri umucamanza ugomba guca imanza, umuganga ari mu ngando, uwo bishe se umuganga azakora autopsy gute kandi yishwe na komana we? Ntago mwumva ibyo mbabwira. Ubu se bariya abantu bavuga ngo bariyahuye, abandi ngo baguye ku mamoto, abandi ngo harya ngo bagonze papa wa Diane, ngo nongo yarahamutse Rwigara. Wagonze Rwigara n'ubu ntago baramujyana mu yarahamutse. Mbese dossier yarashize. Abangaba bakoze ibya John Williams bari he? Abangaba bavuga ngo Kizito ngo yihahuje amashuka, ntiyaba amashuka muri gereza. Urumva hari ibintu byinshi abantu bagenda bagaceceka. Kubera iki? Kubera aho juge n'umusirikare n'umuganga basangirira ahantu hamwe, aho rero niho habera ikibazo muri sosiyete. Niyo mpamvu sosiyete ipfa kubera ubundi sosiyete nzima. Urebe nka biriya bintu bya parlement, nta parlement ibaho. Ugasanga rero iyo umuntu bamuhaye ubutegetsi bwose, ubwo se akosheje azabimenya ate? Twe nkatwe nk'ababyeyi, uganira n'umwana nawe akagukosora ukabyumva uti nakosheje, ugasaba imbabazi. Buriya se aganirizwa nande ko ikintu cyose avuze niyo abatutse bamukomera amashi? Icyo kintu rero niyo mpamvu mbabwira nti buriya opposition ni ikintu kizima gishobora kubwira ati wowe uri ku butegetsi, ibi ngibi urimo urakora ntabwo ari byo, kugira ngo bikosore. Ariko se umuntu azahora mu makosa? Abari mu mukutano niba atwara muri Rwanda Day, abavuye muri Rwanda Day bakajya niba abandi ahora atwara gusa bakamukomera amashyi. Urumva iyo sosiyete izazamuka gute? Murakoze, mukomeze muganire. Urakoze Gevarayi. Ni ikibazo, ibyo bibazo by'ubwicanyi uvuga, ari byo by'imirambo itoragurwa, abantu ntibamenye irengero, ari ibyo by'abantu nka bari bakora ubwicanyi nka bari nk'irakaya Kazungu twanayiganiriyeho, kumva ngo umuntu yishe abantu bangana kuriya muri Kigali, ngo yigeze gucirwa urubanza nabwo yashatse kwica umuntu,
nyuma uwo muntu ntiyamenye uko uwo muntu yarekuwe aza kongera kumubona. Urumva ni umuntu nyine ufite uko acungiwe umutekano, ni umuntu ufite uko ibyo akora bifite ukuntu bikingiwe ikibaba n'abantu bakomeye mu butegetsi, yabivuga nibyo. Urakoze cyane ku bitekerezo byawe Rukundo. murakoze muraho neza mwese. Uri ahantu hasakaye, hindura vanamo amayekuteri ntabwo urabona tukumva. ekuteri ahari. Zarananiye ariko ubu muranyumva neza. Ewe ni sawa. wari utwishe ariko Ubwo ni ikibazo cy'amayekuteri atameze neza, ntabwo ari mwe mubimbwiye mwenyine, nzazisimbuza. Ya ariko mugize neza kuri topic nziza. uzambwire ngo ushakira andi. Ya urakoze cyane rwose kuri ako kantu keza, nzaguha aderesi uzinyohererezeho, ariko ntuzambeshye, ako kari agaciyemo. Gusa mbashimira ibitekerezo byiza, mbashimire topic nziza ivuga ku buzima bw'igihugu, abaturage muri rusange, kuko izi topic akenshi nizo ngewe numva nisangamo, kuko zirandeba nk'umuturage, zirandeba nk'umuntu nanjye ugerwaho n'ubwo buzima bwa buri munsi bwo mu gihugu, kubera ko ibibazo byo birahari. Umunyarwanda wakwicara akavuga yuko igihugu cy'u Rwanda, abaturage b'u Rwanda badafite ibibazo, uwo nguwo we yaba yigiza nkana, kuko ubutaka dutuyeho, ubutegetsi butuyoboye, dufite ibibazo kandi ibyo duhora tuvuga amanywa n'ijoro. Ya ku kigendanye na transport rero, ndashimira Rugaba yuko introduction ye rwose yagerageje kubivugaho, ahera ku muzi w'ikibazo. Byose wabivuze neza, ariko ni byiza ko natwe wenda umuntu agira icyo ashimangira cyangwa akakivuga mu buryo bwe. Ikibazo cya transport mu by'ukuri cyatangiye ubwo FPR yinjiraga mu bucuruzi bwo gutwara abantu, nk'uko wabivuze, bagaca za taxi minibisi bakazigira nyakatsi, abamotari bakagerageza kubakura mu mujyi wa Kigali, ariko bikanga kuko byagaragaye ko serivisi zapfuye kubera ko abamotari bahagaritswe ku bwa Roza Kabuye. Ibyo murabyibuka. Ibyo rero kuva FPR yakwinjira mu bucuruzi bwo gutwara abantu, hagiye habonekamo ingorane nyinshi. Abanyarwanda benshi bari bafite za hiyasi minibisi bakoraga mu mujyi wa Kigali, kandi ugasanga serivisi irakorwa neza, batwara abanyeshuri badakererewe, abakozi bakagera ku mirimo badakererewe, ibintu byari bimeze neza. Ariko aho FPR yinjiyemo, bariya abakoroneri Twahirwa, Rudoviko Dodo bagezemo, transport yatangiye kuba ikibazo, irapfa, biharira isoko, bagabana inzira zose zijya mu mujyi wa Kigali, maze ba Abanyarwanda baciriritse bamwe bajya gukorera za Kongo, iyo za Goma na Bukavu, abandi bajya gukorera mu gihugu cy'i Bugande, abandi bajya mu nkengero z'umujyi wa Kigali. Hanyuma rero mu mujyi wa Kigali transport ihita itangira kuba ikibazo. Mwibuke yuko abari bahagarariye amashyirahamwe y'abakora transport mu Rwanda bagiye kwigaragambya ku kigo gishinzwe abakozi cyakoreraga hariya Kacyiru, yewe bamwe banaburirwa n'irengero, abandi rwose bakandiramo muri bwa buryo bwo gukandiramo abantu, barimo bavuga ngo ni gute umuntu yaza atarakoze transport, akaza ari umusirikare, akaza akayobora ishyirahamwe ryo gutwara abantu, kandi muri sitati yo gutwara abantu handitsemo ko ugomba kuba uri umushoferi. Babarira mu mibare, ayo ni amakuru yatambutse, hanyuma dutangira inzira y'umusaraba. Ubu ngubu rero bimeze gute mu gihugu? Mu by'ukuri imodoka nshya zaraje, zirasa neza, ariko n'ubundi Abanyarwanda bakeneye transport baracyari benshi kuruta amabisi ahari. Baracyashyirwa ku murongo, haracyariho abantu babashyira ku murongo ku zuba, ku buryo niyo urebye mu maso yabo ubona harimo kunungunika, ariko ntabwo bigikomeye nka mbere, ariko ikibazo cyo kiracyahari. Mvuge rero ku kintu bita nkunganire bavuga ko bakuyeho. Iriya nkunganire yahawe ndi? Niba koko kampani nini zitwara abantu mu Rwanda ari za FPR, nkunganire urumva yarahawe ndi? Kandi mwibuke ko
twebwe rubanda rwa giseseka tw'abanyarwanda baciriritse, taransiporo yacu ni moto. Ni moto mu buzima busanzwe, yaba mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali, ugiye za Rubavu, Muhanga, ugiye za Karongi, usanga rwose kugira ngo wihute kandi ugende neza ku bantu bishoboyemo buke bakoresha moto. Noneho ukibaza uti iyo nkunganire itarahawe taransiporo z'abanyarwanda baciriritse nk'abo kandi batwara abantu ku bwinshi, zigahabwa kampani n'ubundi za FPR, urumva n'ubundi ni amafaranga yavuye muri leta ajya muri ba bategetsi bayoboye n'ubundi. Ni ukuvuga ngo ni ya sirikirasiyo y'amafaranga, za subvention zo gufasha abaturage n'ubundi zigenda zikajya muri ba bategetsi, kuko biragoye kuzabona perezida w'igihugu akubwira ko afite imigabane muri kampani runaka itwara abantu, ariko arimo yitwa irindi zina ku mazina y'undi muntu. Iyo nkunganire rero n'ubundi yaragiye ijya muri za kampani za FPR. Noneho iyo niyo bavuga ngo bayikuyeho, se ubundi bayihaye ndi? Nimba inkunganire itarabonye wa mumotari kandi aribo benshi mu mujyi wa Kigali barenga 200,000 kandi batwara abantu benshi, iyo nkunganire mu by'ukuri yafashije uwuhe munyarwanda? Noneho rero ikibazo cyo kongera ibiciro birababaje kuba utari wajya kure, wenda niba uvuga ko mu by'ukuri byabaye amafaranga ava muri FPR agasubira muri FPR, cyangwa ava muri leta akajya muri FPR, kuko ziriya kampani za transport ni z'abantu muri FPR cyangwa ni za FPR. None se leta ninde se? Ni irihe shyaka riyoboye igihugu? We nanjye kuvuga nti kuba wenda bivanyweho ntibyafatwa nk'aho ari ikintu cyiza se wenda? None se nkunganire daboro ni ukureba ngo iyo nkunganire yahawe nde? Mu banyarwanda ninde uri kugushima akivuga ibigwi akavuga ati ya nkunganire leta yampaye yangezeho? Abamotari bantwara bose ni ukuvuga ngo rero iriya nkunganire imeze nka baringa kuri jye, kuko nta kintu yatworoherejeho mu buzima busanzwe bwacu kuri transport, kuko n'ibi biciro leta itangaza ntago ari by'abacuruzi ba transport bakoresha. Mwagiye mubona kenshi abantu bafotora za fagitire akavuga ati rura yavuze ibi, ariko murebe igiciro nkoresheje, za Kayonza, za Rubavu. Ibyo rero byo kuvuga ngo leta yashyizeho nkunganire igabanya igiciro, nagira nkubwire ko tarifu ya leta ntaho ihuriye n'ukuri kwa tarifu muri kwasiteri wigiye mugiye Rubavu. So Jacob, ni igipindi nk'ibindi byose. Yes, nagira ngo mbakomereze mbaganiza ku kantu, kuko ariko ako kantu wumva ku muturage ntacyo byamumariye, kuko kugeza ubu ngubu ntacyo tubona ruri maze, kuko rurigira ibiciro byayo n'ubundi abacuruzi bakishyiriraho ibyabo. Twagiye dusakuza kenshi abantu berekana amatike, akerekana ati kijya Rubavu akavuga ati murebe ruri ibyo mwatubwiye, murebe nayo nishyuye, ugasanga n'ubundi ryajwi rya wa muturage, kwa gutaka kwa muturage n'ubundi bimupfiriye ubusa. Bivuga ngo rero biragoye kugira ngo uvuge ko guverinoma iri kugenzura ibiciro ku masoko, kuko ibyitangaza ntaho bihuriye n'ibiri ku masoko. Ndabaha urugero, kangahe batubwiye gazi bakatubwira igiciro cyayo, ruri gatangaza ikavuga ko izahana abantu, ariko si igiciro cya gaze cyamanutse ryari? Kubu ngubu gazi iri kugura 18,500, mu gihe rura yavugaga yuko ngo ntibazarenza 16,000 n'uduceri turengaho. Ibyo bintu rero byo kuvuga ngo leta yatanze nkunganire ngo tugendera kuri cya giciro bashyira kuri televiziyo kitigeze kinakurikizwa, nibyo bya bindi nyine by'uko amakuru atangwa n'ukuri kuri tere biratandukanye. Bivuga ngo rwose nkanjye nk'umuturage uri ku butaka bw'u Rwanda biragoye kwemeza ko guverinoma yaba iri kugenzura ibiciro. Ntabyo igenzura, ahubwo ijya kuri televiziyo igatanga amatangazo, ubundi abaturage tugakomeza kwiruhira no kwigokera. Nimba mbeshya hagira uzamuka mbwire ko gaze yigeze imanuka, kandi rura yaravugaga ngo izahana, ngo izagira gute. Nimba mbeshya hagira uzamuka avuge yuko abaturage batashyiraga kuri za Twitter, ku magrupe WhatsApp bafotora amatike bakoresheje, kandi rura yatangaje igiciro cyo kuva Nyabugogo cyangwa kuva Muhanga ujya hana. Umuturage akavuga ati
rura yavuze ko ari 1,200, umuturage agahita yerekana 2,200 ko ariyo yishyuye, kandi akerekana na kampani na purake y'imodoka imutwaye. Bivuga ngo rero amakuru duhabwa kuri televiziyo ya guverinema ntaho aba ahuriye n'ukuri kuri ku isoko nkatwe abaturage tujya guhaha. Bivuga ngo ni igipindi. Rukundo, Ni ibisubizo igipindi. byawe wowe uri kuri tere, ibisubizo byawe wabonaga byagenda gute? Wareka se nkivugira ibibazo wenda nkitwara uko mbyumva, ukareka nawe ukaza gutanga ibitekerezo. Noneho mu kigendanye wenda transport reka tuyireke, twivugire ku kigendanye n'abazunguzayi. Kubera ubukene buri mu gihugu, kubera kwiheba kw'abaturage, mubona biyahura ku bwinshi, usigaye ureba ugasanga abaturage bameze nk'ibisare mu muhanda, donc bameze nk'abataye linye. Urareba umuntu wareba uko areba, babaye abarakare, reka mbivuge gutyo, ku buryo na biriya mwabonye bafata daso bakamukurura amashati, ni gatoya ku burakari baba bagaragaje. Ariko abaturage bicururiza amagi, ubunyobwa, bicururiza utwenda tubiri mu ntoki, babaye abarakare ku buryo umureba nawe ubwawe ukabona ni nk'indwanyi. Bivuga ngo ubuzima ntabwo ari bwiza rwose, ubuzima mu gihugu ntabwo ari bwiza, nubwo wenda bagerageza kuduhawuzinga ngo tugaragare neza, ariko ubuzima ntabwo bumeze neza. Uramutse ugiye kuri TV1 ukayigereranya na televiziyo y'u Rwanda RBA, ugira ngo ni televiziyo zikorera mu bihugu bitandukanye, kubera ko TV1 ijya kuvuga ubuzima n'ibibazo by'abaturage, noneho televiziyo y'u Rwanda yo ijya kwivugira amatangazo ya guverinema no gufotora inzu nziza za Kimihurura na za Bekare na stade. Ariko mu by'ukuri hirya gatoya mu banyarwanda nyakuri, bamwe bahinga bakaduha ku myaka tukarya, babayeho nabi, akarengane ni kose. Ndabaha urugero ku karengane. Murebe ukuntu abaturage bimuwe ngo batuye mu manegeka, ariko ariya manegeka nureba neza urasanga ari akajagari k'abaturage b'abakene batuye mu marembo y'igihugu, ku nkengero za ya mihanda minini abayobozi bacamo se cyangwa abanyamahanga bacamo. Murebe Gatsata, murebe ahitwaga Kimicanga aho nyakubahwa yacaga, murebe Kangondo, uburyo iri mu gishanga buri wese areba uri hejuru yabo, kandi hakaba hari akajagari. Noneho ikintu kibabaje, abaturage barabimuye bo mu Gatsata, niyo makuru mperuka. Bamaze kubimura, inzu barazisenya, ntibagira aho babohereza, ntibagira ingurane babaha. Ariko ikintu kibabaje, abaturage akarere karacyabishyuza imisoro y'ubutaka, kandi ubutaka barabwambuwe. Murabyumva neza? Bivuga ngo bishyurira umutungo bamaze no kujya, ubu umutungo birukanywemo, bya bibanza na za nzu basenywe leta ikabashushubikana bakajya kuba inzererezi, baracyabona notification z'imisoro zibabwira ko batishyuye ubutaka bwabo, kandi barabwambuwe n'umujyi wa Kigali. Tekereza kwishura interest y'ahantu noneho ibyo ngibyo wenda ibyo ngibyo ni akantu umuntu adashobora no kuvuga ngo wenda arazana logique zimeze gute, ako ni akarengane direct. Uhita wumva ukavuga uti koko habaho leta irebera abaturage? Ese koko leta yacu ikunda abaturage nk'uko babivuga? Ariko harimo n'agashinyaguro. Devaraye, wambabariye ko bari buguha akanya kawe rwose, nimba ari na deba wenda tukayikora, ariko ukareka nkintroduwiza igitekerezo cyanjye. So bivuga ngo rero ikintu cyitwa karengane mu gihugu cyo ni ibintu umuntu twaranoze, navuga ngo twaranoze, kubera ko niba umuturage ajya kwaka inguzanyo yitwaje icyangombwa cye cy'ubutaka, yageraho bakamubwira ngo turabona ufite ideni muri banki, akarahira Imana akagira ati sindigera mfata inguzanyo na rimwe muri banki. Ukumva uwo muntu agiye kumara imyaka aserera ku butaka bwe gakondo ye, umuntu yafashe akajyana gutangaho ingwate muri banki, uwo muturage akirirwa aserera mu nzego zose ashaka uwamurenganura yamubuze. Ibyo ngibyo bivuga ngo ikintu cyitwa karengane mu banyarwanda tumaze kumera nk'aho twaranoze, twabaye ibisenzegeri.
kuko akarengane karahari kandi ibintu bishobora gukemurwa mu gihe gitoya kuko biba bigaragara yuko birimo amakosa buri muntu wese n'umuyobozi w'isibo yakemura. Nimureba abantu bafite amarangizarubanza y'amasambu yabo bambuwe akava mu guhera muri 2003 bataramurangiriza urubanza kugeza 2024 afite kashe y'urukiko ko yatsinze, ariko bikagera ubu ngubu atarahabwa ibye. Bivuga ngo uribaza ngo wa muturage uri ku isonga baba batubwira baba bavuga ibiki? Nimurebe abasore insoresore zabaye biharamagara, murebe muri Musanze, murebe muri Kinigi, kubona amabandi cyangwa insoresore ziyita amazina zigafungisha santere nk'aho arizo ziyoboye igihugu, ariko umuyobozi wa polisi yahagarara akavuga ngo iyo mitwe ntishobora kubaho mu Rwanda rwose, akirahira akavuga ati mu Rwanda tumeze neza. Ariko kamera y'umunyamakuru iri kukwereka abaturage bavuga ngo abitwa ngo nimba ngo ari abapepure ngo ni abapipo ngo abandi ngo ni abuzukuru ba shitani, abo bantu bameze nk'abafashe igihugu mu Rwanda. Iyo ngiyo za Bugesera muza barongoreraga abagore mu dushyamba bacamo bagiye kwicururiza, ariko umuntu ushinzwe umutekano akajya hariya akemeza isi yose ngo igihugu kiratekanye. Vrema murumva ibyo ari ibintu koko bitarambiranye? Urumva noneho tugere ku kuzamura igiciro. Ni gute uzamura transport udatekereje ku mushahara w'umukozi? Niba koko umukozi akorera 2,000 akaba agiye gukoresha 200 muri transport, amafaranga 800 azamumarira iki? Kandi uwo muturage ukamubwira ko umukunda, ushaka kumuteza imbere. Ibyo ni ibintu dukwiye gutekerezaho nk'abanyarwanda. Nkanjye uvuga nta butegetsi nshaka, sinshaka kuzasimbura perezida, sinshaka kuba umudepite, sinshaka kuba umunyesibo, juste ndashaka kuvuga icyo ntekereza no kugaragaza icyo mbona, nkavuga uko niyumva. Nicyo nsaba leta, ndayisaba ko naba free byibuza no kwivugira gutya, simvuge nihishe, nkaba free mu bitekerezo byanjye, sinirirwe nihishahisha nshyiramo amayekuteri njya kureba mu madirishya ko ntaho nyumva. Ibyo nabyo ni umutekano muke bakwiye kuvuga ko ntawo dufite. Nimba nta butegetsi nshaka, se ubundi baba bamenasa kubera iki? Ibyiza nibaze hano bavuge yuko ibyo mvuga mbeshya, nibaze bavuge ko akarengane mbeshya, nibaze bavuge yuko ibiciro rura ivuga byubahirizwa, noneho banatubwira icyo ruri maze. Mwarabibonye ruri ijya kwitaba inteko y'abadepite ishinzwe ubukungu, barababaza ngo ari amafaranga bite byanyu? Ruri iravuga ngo twashakaga amafaranga. Ni ukuvuga ngo leta yashyizeho inzego ziza kudushakaho amafaranga kandi zitwa ko ziturengera. Baravuga ngo ese mwagiye kurengera umuguzi, none mwagiye ahubwo no kumukuramo amafaranga. Abagabo n'amakoti n'amakaruvati n'ubwinyo bubi ngo twashakaga amafaranga, kandi ari umpagarara ugomba kundengera ku isoko. So nkavuga ni rero uwavuga ku miyoborere cyangwa imiyoborerwe yacu mu by'ukuri yumva nagize ka trauma ukuntu mu mutwe, kubera ko ushaka aho wagoragoreza byibuze ngo ushime ukabura. None se nshime aba bana bo muri kaminuza bahawe laptop zimeze nk'ibigeragezo, nshime abanyeshuri ba kaminuza bari guhabwa amafaranga nayo yitwa inguzanyo bakayahabwa nabi kandi nayo atagize n'icyo abamarira. Dufite intiti zishonje zifite manque de vitamine mu mutwe kuko barabwirirwa bakaburara. Izo ntiti zitagira vitamine mu mubiri zizakoresha iziha busitisi zo muri servo nk'abanyabwenge dutezeho igihugu. Ibintu byose ni agashinyaguro, icyitwa inkunga ya leta ni agashinyaguro. Urumva laptop zigakura abana mu mashuri ngo nuko ngo yashonje akayigurisha, kandi ubundi ari umutungo we bwite, ari inguzanyo bamuhaye. Ntibamubwire ngo wenda nibamubaza ati travail wagombaga gukora kutayikoze kuko wagurishije laptop yawe sava. Ibyo rero reka ndeka abandi bavuge, ariko icyo gusa dusaba ubutegetsi bwacu mu gihe bakituyoboye nibagerageze
umuturage bavuga ngo ari ku isonga, koko nibamushyire ku isonga, be kutugira nka za nkwavu bakiniraho mu malaboratwari bareba ko ibyo imiti bakoze ikora. Maze iminsi ntekereza ku nkingo baduteye leta itubwira ngo nudakingirwa ngo ntabwo uzajya mu isoko, ngo nta serivisi leta izaguha. Bamaze kudutera ibishinge birenga 3, mbona amatangazo agaragaza ko laboratwari zakoze ziriya nkingo zahubutse, hari ibitarizwe neza. Nakumva ukuntu mu gatuza nsigaye nkorora, nkumva meze nk'ufite amazi mu gatuza, nkumva ndahumeka nabi, naterera nkumva hari impinduka mu mubiri. Nkibaza n'ubu koko si leta yatwicishije kuvuga yuko nudakingirwa nta serivisi nta mirimo ya leta uzakora, bakemera tugaterwa uburozi bw'inkingo. Ntibicare ngo batekereze bavuga atari ku bundi ni ngombwa ko umuturage tumutera ibi bintu ku gahato. Nkavuga ni rero igihe cyari kigeze ko bashyiramo imiyaga, wenda reka tuvuge gutyo, banyakuba mushyiremo imiyaga, turabarambiwe. Umuntu aragenda mu nzira agataha yiruka mu masaa 12 kubera iki? Ababa badaso n'abanyerondo nibo bajura, nibo bafata amakaci, abantu baboroga mu makaritsiye. Mwabonye abagore birirwa n'inkoni ngo nibo bakora amarondo iyo ngiyo mu burasirazuba bw'igihugu. Mwari mwabona umugore wonsa n'ikibandarari rondo koko banyarwanda? Uruhinja rwe rurya iki? Rwonka iki? Bakamufotora ngo ni muri wa mutekano, ngo wa mutekano wunganira ngo ni polisi community, nimba ari community policing, ibintu nk'ibyo. Koko management y'igihugu iyo bicaye babona ikozwe neza. So nkavuga nti rero ubuzima bw'igihugu buratureba. Iyi topic yari nziza kuko byibuze inatuma umuntu yimara agahinda, akimara stress, akavuga uko abona ibintu. Ubu abaturage bamwe ntago bakirya saa sita kugira ngo bazigame ka gatike kabacyura. Urasanga abakozi benshi bicaye ku mbaraza, baragagaye mu maso, barihebye. Muzarebe ku Nkunda Amahoro abantu basigaye batangirira ngo bagiye kwiyahura. Nese igihugu gifite abantu benshi biyahura, no kuvuga ko kimeze neza, ubuzima ni bwiza. Mwavuze ku muceri wa Tanzania, biriya nugukasa ubucuruzi bwose bwa Tanzania, ni nko kubaha gasopo, kuko bari abanyarwanda bafatiriye imiceri yabo nubwo baba bari. Narinzi ko icyo ndaza kukikubaza kubukivuza, reka tukivireho rimwe. Ibibazo byose bavuze biranagoye ku icyumye mbivugaho nk'umuntu uri mu Rwanda, wanabivuze neza cyane. Ariko nk'umunyarwanda, nk'abanyarwanda, iyo ubonye igihugu kirimo inzara ingana gutyo, ibiciro bihenze gutyo, ukumva noneho ngo bafashe ibiribwa byinjiye mu gihugu ngo kubera ko harimo umuceri wavunaguritse, ntabwo nko kubwira abantu bati no dushaka umuzanye mukuru umuceri uhumura, ufite impumuro runaka. Ntago ari kuvuga ngo umuceri uranduye ku buryo wateza uburwayi cyangwa wagira icyo wica ku buzima, ngo harimo wavunaguritse, harimo niba ari 5%, ibintu nk'ibyo. Ni ibintu bimwe biteye n'umutwe kumva ntukeneye no kubyumva. Bati ntago bikunda, turawufunze. Ibintu nka biriya nk'abanyarwanda, abaturage basanzwe babyakira bate? Nubwo byumvikana ndasa nkubaza nka mwarimu, ariko gira icyo uvuga kuri icyo kintu. Ikintu cya mbere ngiye nashakaga kubaza leta y'u Rwanda, nashaka kwibaza ngo umuceri wa Tanzania bawuzanye nta buziranenge, noneho izi mbwa abaturage bari kurya mukabambika amapingo, mukabafata amavideo bavuga ko bashonje. Izi mbwa nizo zifite ubuziranenge ku buryo mugiye kuzisimbuza umuceri wa Tanzania. Twese mu bihe bibi twatabawe n'umuceri wa Tanzania, kuko ni wasigaye usa n'uhanyanyaza ku isoko, niwo muceri wagaragaraga nk'uri hasi. Ari nabwo twavugaga tuti ni gute umuceri wa Bugarama twihingira uza ku isoko uhenze kurusha uwa Tanzania. Noneho ikindi ukajya kubona ukabona umuceri wabuze ku isoko n'uwa Tanzania wazamutse, wajya kubona ukabona abaturage bari gutakamba ngo stoke zigiye kudupfana kubera ko rwiyemezamirimo ataje gufata umuceri. Byonyine ni mwumva iyo management y'igihugu. Igihugu gikora politike y'ubuhinzi, abaturage bagahinga umuceri mu gihugu imbere, ariko uwo muceri ugahenda kuruta uva hanze. Mwibaze namwe iyo gestion. Bivuga ngo ibi bintu byo gufata umuceri wa Tanzania kandi n'ubundi wari usanzwe winjira ngo nuko ngo ari umuceri ucikaguritse, ntibavuge ngo harimo ikinyabutabire wenda gitera kanseri mu bihaha, mu gifu, bakavuga ngo nuko umuceri ucikaguritse.
biriya ni impamvu no guca intege abacuruzi bajya kurangura Tanzania kugira ngo batinye bagabanuke bajye gushakira isoko ahandi, kubera ko kubera ko umubano w'u Rwanda na Tanzania utameze neza, kubera igihugu cya Kongo n'ingabo za Tanzania zanze kujya kurwanira muri EAC zikajya muri SADC, kandi zikagenda ziri determine, kandi zikagenda zivuga ko M23 ari umutwe w'iterabwoba. Ni ukuvuga ngo Tanzania iri mu bemeye ko M23 atari abakongomani, ari umutwe w'iterabwoba. Urumva rero yuko iki kintu gihita kiza kigakora mu bwonko babajama. Urumva hakaza andi makuru avuga ngo abari mu butegetsi mu Rwanda, yego, andi makuru aravuga ko muri Mozambique, kiriya gihugu ingabo z'u Rwanda zirimo, hashobora kuba hariyo inyeshyamba zishobora kuba zibangamiye Tanzania kandi zifite aho zihuriye n'u Rwanda. Ibyo ngibyo bigatuma politike y'u Rwanda na Tanzania itagenda neza. Noneho rero gukasaba abacuruzi b'Abanyarwanda no kubahombya ni nka gasopo ku bandi bajya kurangurirayo ngo bagire ubwoba bashakira amasoko y'umuceri ahandi. Twese tumaze kumenya gusesengura. None umuturage nimba avuga ngo uyu muceri ko twari dusanzwe tuwuzana kandi rwose bikaba byaragendaga neza, ubu noneho mwakabyaramwe mwatugiriye imbabazi, mwarabibonye kubona umunyarwanda turikakarira bakajya wabona uririra nawe nta cyemezo ari bufate. Umuyobozi wa Rwanda Revenue yaravugaga ati hari inama turi bujyemo ariko ntacyo mbijeje, ahubwo dushobora kubafatira ibihano bikaze. Nawe nta bushobozi afite bwo gukemura kiriya kibazo. kuri telefone Nawe arindiriye icyo baza kuvana, nka kwa kundi umucamanza umugera imbere yajya guca urubanza akarindira kuri WhatsApp, ukabona ari kureba muri telefoni cyane. Bivuga ngo rero nk'ubusesenguzi bwanjye, igitekerezo cyanjye, gukasa uriya muceri no guhombya Abanyarwanda kariya kageni no kubatera agahinda ni urwego rwo guca intege Abanyarwanda bajya kurangura muri Tanzania, kandi ari nayo nzira imwe dusigaranye, no kugira ngo Abanyatanzaniya isoko bari bafite mu Rwanda baribure, kuko mu Rwanda babara ibyo Tanzania yinjiza mu Rwanda, bakabara n'ibyo u Rwanda rujyana muri Tanzania. U Rwanda rwati noneho reka dukase ibijya muri Tanzania, kuko twebwe ibyinjira mu Rwanda ni byinshi kuruta ibisohoka. Namwe iyo ekonomi muyumve, Tanzania yinjiza ibintu byinshi, ifite produit nyinshi yinjiza mu Rwanda. Ase mu Rwanda tujyana iki muri Tanzania? Urumva rero u Rwanda rurashaka gukasa ibiva muri Tanzania byinjira mu Rwanda, kuko bazi ko Tanzania nta kintu ishobora kuvuga yahagarika cyo mu Rwanda cy'igikisi. Amata y'Inyange se, indabyo duhinga se, mwese muri Tanzania ubundi nawe nkubajije Rugabo, u Rwanda ruhiki Tanzania? Bivuga ngo rero igisubizo nta kindi ni ukubabaza perezida yase ntibamubajije ngo ari icyambere mu iterambere muri Afurika ariko nta kintu gikorerwa mu Rwanda. Yabwiye umunyamakuru ko bakora computer, ntago ko video ntako babonye. Narakabonye avuga ngo handitseho computer za VW muvuga mukorera aho ngaho na telefone. Icyo nshaka kuvuga no kugira ngo wenda nahise marafone, ubu ntunze marafone. Ubu se umukozi wanjye wo mu rugo watunze marafone kandi ariko iyo yagatunze. Urakoze. Ntibatunze za wenda byari nk'urwenya, ariko nta kintu kijyayo mu byo kivuye mu Rwanda, ko ibyo babeshya byose ngo bikorerwa mu Rwanda ntabyo. Nk'ibi byose ni ibintu babeshya mu mahanga ngo bikorerwa mu Rwanda ariko nta bihari. Nsoza rero navuga ngo kiriya gikorwa cyo guhagarika umuceri no kubabaza Abanyarwanda kariya kageni ni politike yo gukasa ubucuruzi cyangwa se ibintu biva muri Tanzania biza mu Rwanda, kuko politike y'u Rwanda na Tanzania itameze neza. Ariko ikibabaje ni ukubona bemera gusakirifiya ubuzima bw'Abanyarwanda, baba barihirinze bagashakisha ubutunzi, ariko denku nko guhumbya no guhumura, ugasanga umuntu ahindutse umutindi. Murakoze. Urakoze cyane. Ibyo byose ni ibintu nyine bakora bashaka gushyiramo politike. Ibyo waruvuze by'intambara yo muri Kongo, hari n'abavuga ko hari intwaro leta ya Tanzania yabarafatiriye zije mu Rwanda. Ibintu nk'ibyo bikaba aribyo byagumye kongera umwuka mubi, kuko nyine akoresha cya cyambu cya Dar es Salaam. Ariko uko byagenda kose igihugu nyine nk'icyo ngicyo, bimwe Kagame yavuze ngo tuzarwana nk'abadafite icyo turengera, kidafite icyo kititaye ku buzima bw'abaturage, bafata ibyemezo nk'ibyo bazi ko bahimana n'ibindi bihugu ariko batarebye ubuzima bw'umuturage usanzwe atunzwe n'uwo muceri. Ni ikibazo gikomeye. Hari akantu keza bavuze, ntibashaka umuceri wa Tanzania, bashaka abaturage bakomeza kurya imbwa. Se ni ikibazo nyine.
ni ibibazo ariko ari nabyo navuze dutangira ikiganiro ni uko ikintu kimbabaza ngewe ni uko rimwe na rimwe usanga hari abanyarwanda batumva ko ibibazo bafite by'ubukene n'inzara babiterwa n'ubutegetsi bubi. Nicyo kibazo gihari ngewe, ni nayo ntego hari iki kiganiro, abantu kugira ngo bumve neza inkomoko z'ibibazo bafite. Ntabwo ibibazo dufite ibyinshi ntabwo ari ibibazo bisanzwe nk'ibyo dufite ahandi, ni ibibazo duterwa n'ubutegetsi bubi bwa FPR. Urakoze cyane rukundo ku bitekerezo byawe. Kapere, wafungura mikoro nawe ugatanga ibitekerezo byawe kuri izi ngingo twaganiragaho, kandi ni na byiza cyane, nawe ndumva uri mu Rwanda. urakoze cyane Rugaba. Ariko buriya twebwe hari ibintu dushinja, ariko burya uraduhohotera. Ndavuga bande? Uravuga twebwe abanyarwanda. Nanjye ndi ngo umunyarwanda ariko ubwo no nanjye kuba ndabyishinja. kuba mu Rwanda no kuba abantu bari hanze, mwe muri aba diaspora niko tubabona. Naho twebwe abantu bari mu Rwanda mudushinja ko ntacyo dukora, tutazamura ijwi ngo natwe tugire Oya uruvugiro Kapere, ihangane rw'ibidukorera. gato, njye ku ruhande rwanjye icyo navugaga ntabwo ari ukuvuga ngo ntacyo mukora, kuko nkawe numva ibitekerezo byawe. Hari icyo kintu cyo kugira ngo niyo mpamvu dukora n'ibiganiro nk'ibi, abantu babanze bagire imyumvire, babanze bamenye inkomoko y'ibibazo bafite, kuko hari abantu bamwe bakubwira ko nyine n'ibisanzwe inzara iba ahantu hose, ubukene buba ahantu hose, ariko wumvise nk'ibintu Rukundo amaze gusobanura byose, n'ibyo nanjye navuze dutangira, n'ibyo abandi wenda baraza kuvuga cyangwa na ba Gevarayi bavuze, ni uko ibibazo dufite byinshi biterwa n'imiyoborere mibi kuruta uko biterwa no kuba ari ibibazo nk'uko n'ahandi hantu haba ibibazo. Ikibazo rero buriya gihari nicyo abantu benshi batareba, n'abantu biyita cyangwa se b'abanyepolitiki, baba abavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi, hari byinshi batarebaho. Ntago bo bareba ibibazo muri rusange uko bimeze, ariko ntibareba ibyo bibazo byubakiye kuki. Uyu munsi turimo turavuga ngo hari ikibazo cy'umuceri, ariko nta n'umwe ushaka kujya deep ngo arebe ese ikibazo cy'umuceri cyubakiye hehe, ni iki cyateye icyo kibazo cy'umuceri gishobora kuba cyatumye umuceri twaryaga mu myaka 20 ishize nta kibazo cyabayemo, uyu munsi bakaba bawushakira ikibazo. Tugomba kubanza tukareba nimba se iriya kampani, iriya Zitchrist Ventures, ibintu bimeze nk'ibyo ntabwo njya mbyitaho, nimba yo ifite marishe yasinyanye wenda na Pakistan cyangwa se n'Ubuhinde kugira ngo bemporte umuceri, ariko wasanga ku isoko ugasanga umuturage umuceri ibiciro nimba bijya gusa, iryo jana riri burengeho umuturage ari bwisakrifiye, kuko n'uwo twe duproducinga mu Rwanda nka kigori ahantu bagiye bawucuruza uza mu minota 5 uba urangiye ntakubeshye. Ni umuceri uza abantu bawutegereje. Rero nimba umuceri w'umutanzania ku isoko umeze neza, ikintu politike y'umuntu uri gucuruza umupakistani cyangwa se umuceri uvuye mu Buhinde ari bukore, agomba gukoresha systeme yo gukasa wa muceri w'umutanzania akawushakira impamvu zifatika cyane zifatike. Wa undi babwiye ngo abikore nta kindi agomba gukora, ni ukwicara hariya agakoresha inama, agahamagara revenue, umuceri akawushinja, ariko nta kindi biba biri butange. Ubwo ni icyo ngicyo. Hakubitiramo ko politike ya Tanzania n'u Rwanda itameze neza, kavuga ati okay, noneho tubonye n'icyo dukora, reka tuwukase tuhite tuwufungira muri Tanzania, n'ubundi Tanzania yari dufiteho ikibazo. Umuceri twebwe turafurnisa umuceri wacu uvuye Pakistan, umuceri wacu uvuye mu Buhinde, uwa Tanzania tuwihorereye. Cyambere harimo pinisiyo yuko tugiye guhana Tanzania kuba irimo irashaka gushyigikira FDLR. Murabyibuka kuri politiki ya Kikwete. Nta kindi bari buhite bakora, nibakase uwo muceri barabakashe umuceri ubwawo, bari bakashe Tanzania nka Tanzania. Ikindi perezida leta ajya gushaka indi cano, urabona ko yagiye muri Kenya, agiye kureba uburyo ki bashobora gukoresha icyambo cya Mombasa. Ibyo ngibyo niho politiki igeze. Ariko twe nk'abaturage nta kindi kintu turi bukore, turareba tuvuge tuti no, ukuntu ibintu bimeze rero, ikibazo ni umuceri, abantu leta yanga abanyarwanda,
hari ibintu byinshi leta ibireba birenze. Reba igiranye ikibazo n'Ubugande, yafunze umupaka. Twari dufite amata ya Highland yari afite karite iruta y'Inyange, ibaza aho amata yavaga i Kampala akagera i Kigali, bashyizeho transport, bashyizeho envelope, bashyize no ku uranguza yamaze kuyageza kucuruza, amata akaba afite igiciro kimwe n'amata akorerwa mu Rwanda. Ibyo byari ikibazo gikomeye. Byarangije amata barayakasa kubera iki? Inyange nta muntu wari ukiyigura. Uyu munsi nta kintu kiva i Bugande. Twakuraga umunyu mu Bugande, twakuraga kugeza no kuri kirida ndumva twarazikuraga i Bugande. Amasabune ya Mukwano, ibyo byose barabikashije kugira ngo babashe gupromotinga ibintu birata. Rero usanga twebwe nk'abapolitisiye cyangwa se abantu banariza politiki, iyo tuje turaza tukareba ibintu biri hejuru, ariko ikibazo gikomeye kiri kuri twebwe Abanyarwanda. Uyu munsi aho bafungiye umuceri w'Umutanzania waguraga ku isoko umufuka w'ibiro 25 waguraga ibihumbi 26,700 cyangwa 27. Uyu munsi ugeze ku bihumbi 45. Urumva ko umuceri widubuyeho inshuro ebyiri zose ku giciro twari dufite. Watangiye wintroducinga ku bintu byinshi, ukuntu abantu barigiswa, ukuntu abazunguzayi bakora. Buri gihe iyo mvuga ko ikintu cyose dukora ntabwo tureba systeme ya FPR politiki yayo iri gukora gute. Systeme ya FPR njye ubasha kuyanaliza, systeme yubakiye ku gisirikare. Ni ukuvuga ngo ku gisirikare yubatse umusirikare kuva hasi ku itapi kugera hejuru kuri plafo. Gute? Ni ukuvuga ngo tube turetse no kujya mu nzego z'ibanze, duhere kuri aba bantu bakora utuntu two hasi, abamotari, abanyonzi, dufite abantu bahagaze ahantu hose, abantu bitwa ngo bishyuza parikingi. Abo bantu bishyuza parikingi mu by'ukuri byitwa ko bishyuza parikingi, ariko nibo bantu bahagaze mu mutekano w'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo ni ijisho rya leta. Uwo muntu bamuhaye ikintu bita telefone bishyuriraho. Iyo telefone niyo ahamagariraho, niyo akoreraho ibintu byose bya leta. Nta muntu ukora muri iyo kampani utari umuntu wabaye umusirikare, yaba ari umudemob cyangwa se ari umudezata. Uwo muntu ahagaze ahantu aho ariho hose. Ni ukuvuga ngo amafaranga yishyura ba bantu, itegeko ni uko imodoka yose ihagaze ahantu igomba kumusigira inoti y'100. Ibaze amafaranga yinjira ahantu hamwe, aho imodoka y'u Rwanda, nimba mvuye ku iposita nkahava nkaparika downtown, ndaba nishyuye 100 ku iposita, ningera downtown nishyura 100, nimpava nkasubira kwa Rubangura nishyura irindi 100. Ibaze noneho imodoka zose ziri mu mujyi wa Kigali. Ni ukuvuga ngo hantu bahahagaritse umuntu isegonda ku munota aba ripotinze umwuka uri hahandi. Ni ukuvuga ngo wowe ikintu cyose ukoze uretse kuvuga ngo kanaka agize atya ntumenya n'uko bigenze, bashobora kutagufatira kwa Rubangura ubikoreye, bakagufatira kuri gereza ya Kigali umanuka ku Muhima, nta muntu n'umwe ukiri aho wakoreye cya kintu, batazi n'abagufasha icyo bagufatiye. Bivuga ngo byabaye ko umuntu wese ni nyamwigendaho. Noneho aho dutuye muri karitsiye, bazanye systeme y'uko kuva ku mukuru w'isibo agomba kuba afite abaturage bose bari mu isibo ye, yamara kubagira bakaba bafitanye urubuga rw'isibo. Nyuma y'isibo mukajya mu mudugudu, ukaba mufite urubuga ni ukuvuga group WhatsApp. Yeah. Group WhatsApp. Ni ukuvuga ngo ya group WhatsApp ihana amakuru kuva ku murongo wo hasi. Ni ukuvuga ngo wowe umuturage bakumonitaringa kuva mu isibo ubamo kugera mu mudugudu kugera muki. Ni ukuvuga ngo iyo hari ikintu rero kigiye gukorwaho, nitwe tugomba kugikora nk'abaturage, batitaye ku bukene twebwe dufite. Nimba bavuga turi bugire wenda ubusabane,
ku munsi w'umuganura n'urugero, ni ukuvuga ngo umukuru w'umudugudu arahita yandika ngo bije izakenerwa ni uku nguku imeze, wowe muturage noneho kora ikosa, kora ikosa ryawe rimwe, wibeshye ngo ntago wiyanditse kuri lisite. Iyo utiyanditse kuri lisite ya mbere na lisite ya kabiri, ubwo uba ubaye igipinga, bamaze kugukarasa. Nimba hagiye igihe cyo kwishyuza umusanzu wa RPF, nabyo ni uko nguko bibugende. Ni ukuvuga ngo twebwe nk'abaturage, impamvu mubona tutavuga, tudafite uruvugiro, uburyo bwo kutumonitaringa ni bwinshi, kandi iyo bantwaye ntawumvugira. Rero aho kugira ngo ngende nsige ibyanjye n'abana n'umuryango, nzaceceka, ningira Imana igihe kikazagera koko Imana izandokora. Ariko kuvuga ngo uyu munsi nimba nshobora kuba ndi hano ndi gutanga ibi bitekerezo, ni uko wenda nshobora kuba mpugutse, nzi sisiteme nshobora gukoreshamo, ntihagire umuntu n'umwe ushobora kumonitaringa. Ariko ntabwo ari buri muturage ushobora kubikora, ntabwo ari we rwose. Ibyo ngibyo ndabikubwiye Rugaba. Rero bisaba ko, nk'uko ubushize narabikubwiye, bisaba ko abantu muri opozisiyo, abantu mushaka gucungura umunyarwanda, mugire sitarateji mukoresha ishobora kudukura aha hantu. Sino n'imyaka 90 izashira, n'imyaka 100. Ni ukuvuga ngo uyu munsi nujya reka nshake nk'ahantu habiri, ugiye nko ku Rugwiro imbere yo kwa Kagame, urabona hari umuhanda uva kuri gendarmerie kuri ambasade y'Abanyamerika, ukazamuka ukagenda ukazagera kuri Meridien. Ubwo ndi kuvuga ayo mazina kugira ngo umuntu waba yaravuye mu Rwanda kera abashe kuyumva. Ni ukuvuga ngo hariya ubu ntabwo imodoka zose zemerewe kuhanyura. Ni ukuvuga ngo bahaciye umuhanda umanuka ugaca hepfo ugatunguka ahantu hari gare. Ni ukuvuga ngo iyo ugeze imbere yo kwa Kagame, imodoka ihita icurika ikamanuka igaca aho bashyize radiyo Rwanda na televiziyo Rwanda, ikamanuka hepfo igatunguka kuri gare igakomeza. Iyo ugeze mu Giporoso hari umuhanda uva muri Feruje ujya Kabeza. Bivuga ngo iyo wajyaga muri aeroport wabanza ukamanuka umuhanda wa Kanombe ukajya kwinjira, ariko ubu bahakuye abaturage hose barahirima, basenyera abantu bari bahari, bakorame irembo ryinjira mu kigo, nta wundi muntu wemerewe kuryinjiramo. Ryinjiramo umuyobozi cyangwa imodoka ya gisirikare igiye mu kigo. Winjiyemo imbere harimo ikigo cya gisirikare. Ni ukuvuga ngo sisiteme uburyo yubatse kugira ngo twe tuzayinyuremo tuzikuraho turi, biragoye cyane. Bisaba ko abantu nk'uko nabikubwiye ubushize bicara bagakora inyigo batayikoreye kuri Twitter, kuri Space, kuri hehe, tukareba buryo ki ibi bintu bishobora gukorwa. Naho ubundi Rugaba ibintu biradukomereye. Ubwo ibintu mvuze hari umuntu uraha, yaba Team PK yaba ari undi muntu wese ushoboka, ushobora kunyomoza, ndi tayari kuba namusubiriramo. Murakoze. Kapere, urakoze cyane, urakoze. Ibintu uvuga nibyo birumvikana, ni nabyo rwose. Abantu bagomba kugira ibindi bikorwa bategura cyangwa wenda baranabikora, ariko bagomba kubyihutisha no gushyiramo imbaraga kugira ngo nyine abanyarwanda batabarwe. Ibyo turabyemeranywa, kandi ni byiza ko nyine abantu bamwe muri mu gihugu mufite ubwo bumenyi bwo kuba mwagerageza kubikora, kuko bitakorwa n'abantu bose nk'uko bivuze, kandi nibyo mushobora kuza byibuze mukavuga ibintu mukabisobanura, kuko kenshi ibi nabyo byo kugira ngo abantu bavuge ibibazo nabyo bifite undi mumaro wabyo, kuko hari abantu benshi bavuga bati no, abantu bavuga ibintu ni abantu banga ubutegetsi, ni abantu bari hanze batanazi biri mu gihugu. Ariko yo umuntu uri mu Rwanda aje akisobanurira ibintu akabivuga neza nk'uko bivuze, akabivuga neza nk'uko Rukundo abivuze, ubu nabyumva ni ibintu uba wumva ko ari ibintu umuntu unamushyize hariya n'amasaha 2 3 ukamubaza ibibazo yagusobanurira ibintu, kandi koko wajya no kuri tero ugasanga niko bimeze. Urakoze cyane ku musanzu wawe. Reka twumve uyu Jean
z'amafuti. ihangane gato Mhm, murogoye, hari mhm. umuntu mbonye twariganye, umuntu witwa Concorde Musoni. Oh. Twariganye ariko ntago anzi, ariko njye ndamuzi, ndamushuje rero rwose, twiganye ahantu bita kuri Apati Gikondo, Nawe ubwo ajya atanga ndamushuje. ibitekerezo byiza nuko nuko. Sawa murakoze. Urakoze cyane.